ndibwira ko abo mu gihe Notre cyacu génération doit bagomba savoir kumenya que ko inyamaswa y'icyateguwe la bête de irahari, l'événement est là iraje, et irahageze. elle arrive. La bête de l'événement est là et elle arrive. La bête de l'événement est là et elle arrive. Muzayibona. How to work with Tugomba the kubona beast uko and not tuzakorana try to work n'inyamaswa, against it. ntituzagerageze kuyirwanya. Bakundwa muri Kristo Yesu, ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom kuri mwese. Amahoro y'Imana aruta y'umuntu wese yakwibwira, abane namwe, abane n'abanyu, abane n'abategereje kuzahishurwa kwa Kristo Yesu. Mbahaye ikaze mu kiganiro Isi iragana he, ikiganiro tumaze igihe kirekire tubateguje, ariko uyu munsi nibwo Imana idushoboje kugira ngo dukore nimero ya mbere yacyo, izakurikirwa n'ibindi bitandukanye. Uyu munsi turaza kuganira ku kintu kivuga ngo isi iragana he, mbese aho iri kugana ni nako iri kuhaganisha umuntu, ariko aho hantu ni hehe? Turaza kureba ku kintu cyitwa transhumanism, ikintu nagenekereje mu kinyarwanda nyiha izina rivuga ngo iyongera muntu, ihindura muntu. Kubibonera ikinyarwanda biragoye, ariko ni ngombwa yuko ibi bintu tubisobanukirwa. Nk'uko mubizi, iki ni ikiganiro kimwe mu bigize Iraguye Babuloni, kuko Babuloni igizwe n'ibiganiro bibiri. Icya mbere ni Hunga Udapfa, aho tuvuga ku gice kijyanye n'imyizerere y'i Babuloni n'imikorere n'amadini y'i Babuloni, n'uburyo arimo arushaho gushora abantu mu kanwa k'inyamaswa ijya kurimbuka. Igice cya kabiri rero ni igice noneho kirebana n'imikorere y'isi, n'uburyo iyo mikorere y'isi n'imiyoborerwe y'isi nayo ubwayo irimo irajyana mu kanwa abantu mu kanwa k'inyamaswa iri kujya kurimbuka. Ariko se mwene data, nawe witeguye kujyana n'isi aho iri kujya? Mbese wari uzi ko aho isi iri kujya ari ukujya gushirana no kwifuza kwayo? Umwami Yesu yatubwiye ko mu bihe by'imperuka ubwenge buzagwira, abihishuriye Daniyeli, ariko ubwenge butarimo kubaha Imana iteka bukora ibimeze nk'ibisazi, iteka bukora ibivuma Imana yabutanze, iteka bukora ibishaka kuvuguruza umugambi w'Imana ku bantu. Uyu munsi rero ni ngombwa ko tuganira kuri transhumanism, ariko sindi buyivugeho byinshi ubwanjye, ahubwo ndaza kubereka uko ba nyirayo bayisobanura, bityo ubutaha tuzabe twayivugaho ariko tugendeye ku byanditswe. Impamvu yo kuvuga kuri ibi bintu ntago ari ugukanga abantu, ntago ari ukubatera ubwoba, ahubwo ibingibi tuba tubibwira umugeni wa Kristo kugira ngo azirikane amagambo umwami wacu yatubwiye igihe yavugaga ku bimenyetso by'ibihe mu gitabo cya Luka ibice 21, ageze ku murongo wa 28, amaze kubabwira ibimenyetso uko bizagenda bikurikirana. Avuga amagambo meza, aravuga ngo nuko ibyo nibitangira kubaho muzararame mwubura imitwe yanyu, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Mwene data, impamvu yibi ntago ari ukugira ngo wowe uhangayike, kubera ko ahubwo iki ni igihe cyawe cyo kurara mu kubura umutwe, ukibuka yuko umwami wategereje, umwami wakurikiye, umwami waguhamagaye ageze ku irembo, kandi aje gucungura imibiri yacu, aje kudukura muri ubu bubata, kandi aje kutuha icyo yasezeranije. Agenda yaratubwiye ngo mu rugo rwa data hari amazu menshi, kandi yatahaba mba mbibabwiye ngo ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Ariko ibi byose tubona bigenda bisimburana ni ibitwibutsa yuko umwami atatubeshye. Mbese ubuzima bwawe ubereyeho gutegereza uwo mwami? Aka kanya rero tugiye kurebera hamwe ibi bintu bya transhumanism, aka video kagiye gukurikira
guheraho ni akavideo kakozwe na BBC isobanura iyo transhumanisme icyo ari cyo. Ndifuza yuko dufata source iri officielle ahari kurusha izindi, source yizewe kurusha izindi, kugira ngo umenye icyo aba bantu bita transhumanisme. Aya ni amakuru ari official, ntabwo ari bya bindi bakomeje kujya bita teori za complot. Aya ni ayabo bwite, noneho uko bo bayisobanura. Aka kavideo karasummarizinga cyangwa karaduha impine y'icyo transhumanisme ari cyo. Reka mbareke mugakurikire, nitugasoza turaza kureba noneho ibiri kuba ubu ngubu, ibyo turi kubona amazi y'ingona ubu ngubu, abantu bamwe bageze ku kirahure cya 6 banywa, abandi bageze ku kirahure cya 5, abandi bari ku cya 4. Mbese ibyo bintu byaba hari aho bihuriye na transhumanism? Ibyo nabyo turaza kureba umudoktori wabikozeho ubushakashatsi asobanura bene data aya mazi y'ingona.